Yes, mu tubyiniro ntago byabura. Ni ukuvuga ngo iyo uri mu byaha by'ubusambanyi byitwa ngo kwinezeza. Ntago mwabura kujya kwinezeza, twaragendaga tukajya mu mabuwate, tukajya kubyina. Hari nubwo nanjye ubwanjye naje gushyokerwa nkajya nijyana. Icyo gihe ndabyibuka ko nari ndi kuri Beseri Nyamirambo n'imbohazi. Nari nicaye mfata icupa rya Petit Skol, ndangije njya muri boite mo imbere. Maze kugera muri boite mo imbere, ahantu nakundiye Imana kitigeze indeka muri ibyo byaha nagiyemo, nuko nagiye kubona mbona umuntu w'umusore. Yes, ni Afrimax TV online general ngo Jeanne Ponce abiyumva ngira ngo rero murabizi tubagezaho amakuru y'ibiganiro bigiye bitandukanye rimwe na rimwe hakaba n'ubuhamya tugenda dukurikira. Uyu munsi ndi kumwe n'umukobwa hano muramubona, afite ibihe bikomeye yagiye anyuramo, afite ubuzima butandukanye yagiye anyuramo. Turi kumwe nayo kugira ngo abashe kuba yabudusangiza, tubikora kubw'inama ndetse no gufasha abantu kugenda barushaho kugira inzira zimwe bashobora kuba barimo zitari nziza, bakaba bajya mu nzira nziza. Muraho neza. Muraho neza. Amakuru ni meza cyane. Amazina yanjye nitwa Mami Uwimana Solange, ariko izina nkunda gukoresha kandi rizwi muri sosiyete ni Mami. Murakoze cyane. Mami, ubu ufite nk'imyaka ingahe? Ufite imyaka 33. Hanyuma rero ndagira ngo tuganirize, utubwire muri rusange ku birebana n'ubuhamya bwawe bw'ibyo wagiye unyuramo. Urumurokore? Yes, ndo murokore, ndakijijwe, nemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Nakijijwe nko muri 1999, ariko muri 2000 nibwo natangiye umurimo wo kuririmbira Imana mu rusengero. Ubwo rero uwo murimo nkiwutangira, nawutangiriye Kacyiru muri 2006 muri korali yitwaga Elibeteri ya ADPR. Hanyuma rero hari ibyo twumvise by'ubuzima babayemo bw'uburaya n'ibindi nk'ibyo ngibyo, nibyo? Ya, ndabyemera cyane, kuko umuririmbyi ne waririmbye ngo nta soni mfite usibye iz'ibyaha byanjye, ngo ariko ngo nzajya nirata umusaraba. Nanjye iyi saha ndabyemera koko, kuko nabinyuzemo, ariko nabinyuzemo ubuzima bw'uburaya. Kubera ko iyo ubayeho nta mugabo ufite, kandi ubyitwa ngo uri mu rukundo wenda n'umuntu byitwa ko muhora niteka, buryo buri mu buraya ntago ari umugabo wawe. Ye, nubwo buzima byari bimeze biterera icyo gihe. Amakuru avuga ko wari umurokore ukaza kugera aho ukabivamo ukajya muri ibyo, duhishusha yabyo uko byagenze. Nibyo, kubera ko impamvu mbivuga kandi mbihamya ni uko 2013 naje kureka umurimo w'Imana nsa nkaho ntaye korali yanjye. Ariko muri uko guta korali nari fite urugo, biba ngombwa ko ndivorusa n'umugabo twabanaga, tudivorusa mu rukiko kuko twari twarabanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Ariko impamvu yatumye mukora divorce yari iyihe? Umugabo wanjye twarakundanaga, yari umunyacyangugu ngo nkaba umunyakibungo. Byabaye ngombwa yuko hagati yanjye nawe tutabashije kubona urubyaro. Hagati yanjye nawe nta mwana twigeze tuba tufite. Ariko haza kuzamo umwuka mubi mu muryango, biba bibi cyane. We aricara arambwira ati ndabona urushye, ndabona ubabaye, nanjye ndababaye, kandi n'umuryango wanjye ubabaye cyane kurushaho. Ibyaba byiza rero nuko twatandukana hagati yanjye nawe. Byabaye byiza ko dutandukana, urumva nakorari ntago nari bube nyisubiyemo, kandi natandukanye n'umugabo, byabaye ngombwa ko nyirekura. Icyo gihe umuryango wavugaga iki? Umuryango byari bikomeye kubona umuhungu wabo nta mwana, kandi burya nta muryango ujya wemera ko nta mugabo utabyara. Kandi mu by'ukuri hagati yanjye nawe nta kibazo twari dufite. Icyatunaniye ni ugutegereza Imana. Kuko impamvu mvuga ko icyatunaniye ari ugutegereza Imana ni uko namaze kuvayo ndabyara. Nawe ubu iyi saha tuvugana afite umwana. Urumva ni ibintu byatunaniye gutegereza twihanganye. Niyo mpamvu. Tubwire rero ku buzima bwawe bwo gushayisha no kuba mu byaha nyuma yo kuva mu rusengero. Yes, ndabivuga cyane kuko ntago byigeze biba byiza ku buzima bwanjye.
bo naragiye ndihindura ntangira mbese gusa nabandi ba bisi niko tubyita nshyira ha imisatsi mfite amafoto ndi buberekeye kuko narahindutse cyane nari mfite uyu mubiri mubona mfite ngira ngo nko muri ubwo buhamya bwo guhinduka kujya mu byaha nahinduye uruhu rwanjye ndaruhindura cyane ku buryo burenze nanjye ubwanjye iyo nirebye ubukonsa n'ukuntu nasaga icyo gihe ngira ngo murabibona ko ahangaha byari birenze pe ahangaha nisigaga amavuta atari munsi y'ibihumbi 70 kandi yayandi bita mukorogo najyaga mu mujyi nkabasha kufata amavuta nkakorogesha ngira ngo hari murabona nkahangaha reba nk'ukuntu nasaga kabisa urabona uko nsubu ngubu nahangaha ntago ariko nsa n'ubu ahangaha nari narabaye umweru narashishutse ahubwo cyane ariko ndashima Yesu ko ari umukozi w'umuhanga yaransanze mu gihe rwose ntazi ambwira ko igihe ari iki ngiki cyo kumukorera kandi ndimwo neza mu mana umukorogo ntukizikoresha ntago nkizikoresha resha ubu nisiga amavuta atari munsi y'ibihumbi 2500 ubwo ngubwo muri ibyo byaha rero siza ingaruka zonyine zo kwitukuza cyangwa kwihindura nahuye nazo nahuye n'ubwo buzima bwo kugira abantu bakwita ngo turagukunda turagukunda uri mwiza ugasanga umuntu arambwiye ati aro uri mwiza ko ngukeneye tuganire ugasanga tugiye mu mahoteli tunyweye amayoga mbese ibintu bya droge bitari byiza cyane haje kuzamo n'ikibazo cyo gukundwa n'abantu bitwa ko ari abagabo noneho nkasanga naguye mu byaha umugabo ambeshya akankunda kandi tuzabana ugasanga maranye nawe nk'umwaka ambeshya ko tuzabana kandi turi mu byaha by'ubusambanyi ubwo rero ndashima Imana yo mwijuru ko yambabariye ubisaho ibyo byaha nabivuyemo ubu ngubu ni mami mureba hangaha ndi natirere isanzwe nk'uko Imana yandemye kandi ndabishimira Imana cyane nkabo bagabo mwabaga muri kumwe se ntabwo wasanga agenda bafite nk'izindi ngo nubundi yeah akenshi nk'ubu uwo twari duherukanye kuvuga ko turi mu rukundo naje kumenya ko afite umugore abagore batatu abana batatu ku bagore batatu batandukanye urumva nazo ni ingaruka none nkamubaza njyewe impamvu tutabana we akambwira ko ari kubitegura ariko nicyo kintu naje kumenya ko afite abana batatu ku bagore batatu batandukanye niyo mpamvu duhishusho tubwiye mwajyaga mu mahoteli mu koresha inzoga n'ibindi nta kujya mu tubyiniro yes mu tubyiniro ntago byabura ni ukuvuga ngo iyo uri mu byaha by'ubusambanyi byitwa ngo kwinezeza ntago mwabura kujya kwinezeza twaragendaga tukajya mu mabuwate tukajya kubyina hari nubwo nanjye ubwanjye naje gushyokerwa nkajya nijyana hafata nk'amafaranga icyo gihe byagaragaraga ko mfite amafaranga nari mfite amafaranga kuko nari mfite amafaranga atari munsi ya 5 million kuri konti yanjye ariko nkafata amafaranga nkijyana muri boate nkajya kurya umuziki niko tubyita nkumva rwose umuziki uraryoshye nkumva biranejeje ariko icyo gihe ndabyibuka ko nari ndi kuri Beseri Nyamirambo n'imbohazi nari nicaye mfata icupa rya Petit Skol ndangije njya muri boate imbere maze kugera muri boate imbere ahantu nakundiye Imana kitigeze indeka muri ibyo byaha nagiyemo nuko nagiye kubona mbona umuntu w'umusore rwose muremure mwiza araje arambwira ati rega icyo nakubwira wakivira hano ukigendera ati kuko nta mugabo uri bubone uri bukugurira ijoro urumva ndangije nashatse kumubwira nti nago ndi kwicuruza mfita yanjye ariko iyo uri umukobwa uri umwe muri boate umuntu wese uraho ngaha gukrasa ko waje kwigurisha kandi mu by'ukuri njye byitwaga ko nagiye ngo kurya umuziki cyangwa kuruhuka mu mutwe ariko yaje kungaruka inshuro ya kabiri arambwira ati Imana ntigushaka muri boate yes nicyo nshimira Imana ko yakoresheje uwo muntu hanyuma ushobora kuduha nk'umunsi cyangwa igihe cyaba cyarakugoye cyangwa cyakubereye kibi uri nko muri boate cyangwa mu kabyiniro ikintu cya mbere kibi ndabyibuka hari mu kwezi kwa 7 ndumva ni 2018 nari ndi aho bita kwa Nyanja Igisenyi noneho haza kuza umugabo w'umunyakenya arankunda nari nicaye ahantu urumva ko najyaga muri boate nifite iya yanjye arangije arambwira ati nagukunze hajya kuza undi muntu wambonye mbere aransuhuza bararwa bamfa
baterana amacupa icyo gihe rwose amaraso arava pe numva ndababaye ndangije ndavuga si ubu nabigenza nte kugira ngo mve muri boite abantu bareke kongera kugomeza kurwana kuko wabonaga ukuntu nsa wabonaga ukuntu nihinduye iyo nageraga muri ariya matara ya boite wabonaga ko mbese ari nk'umuntu udasanzwe ubwo rero icyo gihe cyarangoye ndababara polisi iraza irambwira ati nta ruhare ufitemo igendere ariko nitugukenera tuzaguhamagara yes ngo abo bagabo bombi bararwanye bagutse bararwanye cyane ahubwo inkundura ziraba amacupa arameneka nabo barakomerekezanya ibintu birakomera cyangwa niwe wabateranije ntago nabateranyije kubera ko mu bigaragara bombi bashobora kuba baribeshye kuko muri bose nta numwe naye nigeze nicarana nawe ahubwo umwe muri bo niwe wari wazanye iki icupa iruhande rwanjye yigira ku ruhande nundi nawe yari yansuhuje mbere nyinjiramo urumva nta ruhare gyewe nari nabigizemo nibo ubwabo bananiwe kujera uburyo bari gutanga keya kuri njye wenda niko nabivuga yes nta zindi ngaruka cyangwa ibihe bikomeye waba warahuye nabyo mu nundi muri ubwo buzima ingaruka nahuye nabyo nazo muri ubu buzima bwo kubaho udafite uwaho wagisha inama cyangwa kuyobora deja ko ababyeyi banjye bapfuye mfite imyaka 6 urumva ndi impfubyi mfite mukuru wanjye tuvukana kuri mu maraso n'abandi tuvukana kuri papa ariko dusigaye turi babiri ubwo rero ingaruka nagize urumva nagiye muri byo biyobyabwenge n'iki kubera kubura ababyeyi noneho no kwidroga kugira ngo numve ko nabona amahoro no kuva muri korali no gutandukana mu rugo mbese byose bimpurira nagize ingaruka zikomeye kuko ntago nabashije kujera ubuzima bwanjye neza ati gute nari mfite igishoro gifatika gishobora kuba yisaha mba ndi miliyoneri ufite amafaranga menshi arenzeho ariko za ngaruka zo muri boite mu tubari mu nzoga zanzaniye igihombo gikomeye zanzaniye igihombo cyo kubura amafaranga binzanira igihombo cyo kubura ubushobozi bwo kubaho binzanira igihombo cyo ku mbese ubuzima bwanjye bujya hasi cyane mbura akazi mbura ukuntu mbigenza ariko ndashimira Imana aho ngeze ubu rero ubayeho ute mu buryo mbayeho uko Imana ishaka niko navuga kuko Imana yaje kumpereza ubwenge budasanzwe bwo kubaho naje kugira uwo mugabo twabyaranye namwita Mabuku ngo nyina w'uwo muhungu aramfasha arambwira ati warahombye nta kazi ufite ngiye kuzajya nkohereza udufaranga duke urye ariko byaje kugera igihe ararwara bamubaga umutima ayo mafaranga arahagarara noneho nkajya nsenga kugira ngo mbashe kubaho nuko nguko Imana intunze iyo nsenze kandi ntuje nshikamye njya kubona nkabona nk'umuntu araje nk'ubu hari umupapa uherutse kunsura nari muhamagaye kugira ngo aze agure ibintu byanjye byo mu nzu kuko yaravuze kuri radio ko agura ibintu byo mu nzu byakoze kugira ngo tubashe kubaho none arambwira ati tujya tubigura rwose nta kibazo ndamuhamagara kuko nimero nari nzikuye kuri radio yaramaze kuzitanga ndamuhamagara ndamubwira nanjye mfite ibikoresho mu nzu umugabo araza maze kuza namwandikiye message ndamubwira nti nanjye numvishije utanga ubuhamya bwiza by'uko ugura ibikoresho byo mu rugo kandi nawe wavuye kure watangiriye ku byo wari ufite mu nzu nanjye numva ngize icyifuzo cy'uko natangirira ku byo mfite waza ni hano ku Gisozi ukareba ibintu ufite mu nzu nyuma bamara kureba ibintu ufite mu nzu ukareba agaciro bifite nanjye ukangira n'inama n'ikintu nakora mu by'ukuri uwo mupapa ndamushimira yitwa Inosa ntago yigeze atindiganya kuza yarampamagaye ati ni hehe ndamuyobora maze kumuyobora biba ngombwa yuko agera homba ageze mu nzu turaganira bya bikoresho arabibona maze kubibona arambwira ati ufite ibikoresho byiza nubwo ari bike ariko ni byiza ati jyewe natangiriye ati wowe ufite byiza njye natangiriye ku bibi nuko arangije arambwira ati ibi bikoresho ndamuganiriza numva mpawe kumuganiriza ubuzima bwanjye mubwira ukuntu nabayeho mubwira ukuntu ndushye mubwira ukuntu nta kazi mfite mubwira ukuntu ngowe nkeneye ubufasha
none harangije arambira ati ibi bintu rero ibikoresho byabo sindi bubigure ahubwo akira amafaranga yo guhaha yansigiye amafaranga atari make rwose yansigiye ibihumbi 15 ako kanya arambira ati genda uhahe ndumva umwuka uri muri nje utampata kukugurira ibikoresho byawe byo mu rugo mu byukuri ndashimira imana ko uwo munsi ibikoresho byanjye atabitwaye kuko ubu yabitwara wenda amafaranga mba narayariye cyangwa nkayakoresha nabi nkayahomba mu byukuri ndamushimira yes hanyuma rero turagira ngo tubwire ubu nuvuga ngo ubuzima bumeze buryo buri atubwiraga kujya mu tubyiniro boate birebana n'uburaya wabisohotsemo ubu byarashize n'ukuri bo imana niyige basha kureba mu mutima w'umuntu ubu ngubu n'uwitwa ngo ni umukunzi wanjye witwaga ngo ni umukunzi wanjye twari tubanye mu buzima bwo dukundana kandi dusambana ubu ngubu rwose nago tukiri kumwe hashize amezi menshi cyane ampamagara nkambwira nago bishoboka kuko gahunda yo kubanana kwanjye nawe ntago yashobotse kuko sinshaka gukomeza kuguma mu byaha byo kugumya kubana gusambana n'umugabo utari uwanjye kuko ni icyaha imana yanga nafashe ya mbere mpita njya mu rusengero njya kwihana narihanye narakijijwe naratuye ibyo nakoze byose narabyatuye imbere y'Imana abakozi b'Imana bandambika biganza ndakira ubu ndi muzima ntago ndi mami mushya ntago ndi mami wawo ndi abantu babonaga hango baguha gacupa ntago ndi mami babonaga hango wansuye oya ndi mami mushyashye ubundi bajyaga babikumva ah barambwiraga ati wadusuye nagukunza uri mwiza nturakoze ariko kubera imana yansanze ikangirira neza nafashe ya mbere njya kwatura naturira abakozi b'imana baransengera ubundi mu murongo w'imana ishaka ndabona ufite na bibiliya mfite bibiliya hari amagambo meza cyane ajya mfasha aba muri Yosuwa igice cya mbere umurongo w'icyenda ayo magambo aravuga ngo mbese sinjye ubigutegetse ngaho komera ushikame kuko nzabana nawe aho uzajya hose Uwiteka rero niwe wanshoboje kuko ijambo ry'Imana ryo ritubwiye neza ngo mbese sinjye ubigutegetse kuko ndaryama nkagira ibyo mbona ndaryama nk'Imana ikaba yambwira kuri Jean Paul Museni wowe ikambwira iti genda umubwire uyu munsi ntagira hajya hari igitero shitani yamugabyeho bivuze ngo urereko cyane rwose Imana igisanga mu buryo bw'inzozi uganira n'Imana nganira nayo cyane ndayishimiye kuko yamaye n'icyo kizere cyo kuba umwuka wayo ubuntu bwayo bungeraho nanjye nkagira icyo mbasha kubona nganira nayo tubwire rero ku buzima bwawe ubu ngo bumeze bute ibyo kurya biraboneka iwawe suba mu nzu uracumbitse bimeze bite bo ubuzima ni bwiza kubera ko iyo ugihumeka uba ugomba gushima Imana ariko ubuzima mwisi murabizi iyo nta kazi ufite ntago biba byoroshye nta kazi mfite ariko nkomeje gukorera Imana ariko nanone hari ikintu nabwira abavandimwe b'umusaraba inshuti z'umusaraba abantu bafite umutima Imana yo mu ijuru ikoresha ku bushake bwayo bafasha impamvu urabona nimba ndi gukorera Imana nta kazi nta mibereho ndacumbitse ndakodesha nkodesha hano ku Gisozi nkodesha mo mu gipangu nk'abandi bose ngira ngo hari na nyire mbere yuko munansanga hano na nyiri nzu yaramaze kumpamagara ati bimeze biti ariko namubwiye nti ihangane yararimo kubwira akubabaza ati ko amatariki yageze ndufite umusaza mwiza dukodeshaho rwose ndanamushimira kuko atuza iyo umubwiye umunsi arawubahiriza ntago ajya azana ibintu by'amananiza ufitemo ibirarane byinshi nta birarane byinshi mfite ariko ibyo mfite nzabikemura nkuko Imana isanzwe ibinkemurira urakoze cyane hanyuma muri ino minsi uravuga ngo nta kazi ufite ubundi warusanzwe ukora iki ushobora gukora iki muri rusange bo no kuvuga ngo umurimo w'ubucuruzi ndawuzi nigeze gucuruza inkweto kera muri za 2006 nigeze gucuruza caguwa na nigeze no kuba hari umudamu witwa Vestina zirarazubakwa yigeze kumfata bambona nk'umunyempano arambwira ati ngwino mu mucyo Art Group yabaga kuri Flash FM nagiye gukina y'amakinamico rwose nari mfite talent nziza cyane ariko byaje kutagenda neza hagati y'ubwumvikane bw'abakinnyi na company ariko narabikoze nabikozeho nk'umwaka urenga kandi no kuri mikoro nagiyeho
ndavuga ikiganiro cy'urubyiruko yajyaga gukunda kunyicaza mu biganiro by'urubyiruko nabyo nabikoze kuri Flash FM. Mu bantu badukurikiye rero bumva iby'ubuhamya bwawe n'ubuzima bwawe harabifuza uko abana kuvugisha ko bagira byinshi banamenya byisumbuye bakubona bate? Bo nta kibazo mfite cyo kuba natanga nimero yanjye, nta kibazo rwose. Nayitanga nta kibazo rwose, abafana banjye bakayibona cyangwa abatera nkunga Imana yakoresha nabo bakayibona. Yego. Nayitanga rwose ni 0 7 0 6 26 26. Ni 8 3 0 6 26 26. Tigo yanjye ni 0 7 2 8 0 6 26. Tigo nayisubiramo ni 0 7 2 8 0 6 26. Urakoze cyane mami, turabashimiye kandi Imana ibahe umugisha. Urakoze tusanye kuri ndagushimiye. Hanyuma ni Afrimax TV rero mwari natwari turi kumwe na mami, yararimo atuganiriza ku buzima bwe muri rusange, atwereka ishusho yaho yahoze ariko uyu munsi yabashije kuba ava ngo mu tubyiniro mu bikorwa by'uburaya n'ibindi byinshi bitandukanye, ariko akaba rero avuga ko yabashije kuba abijyamo muri rusange. Ni Afrimax TV, Jean Rango Jeanne Ponce Abiyumva, ciao.